ukirere iki kigari kimeze neza ubwo amakuru avuga ko ari Kabadi yawara wa Guinée wabisabye cyangwa se wagiriye inama Aliou Cissé ati nabonye igihugu cyiza nawe wakwiteguriramo tukareba maye wabonye ko Kabadi yawara muri Guinée bamwongereyo Pascal Fiendun legend ni wo mungirije ibyo bintu byiza cyane bakubiziye ama legend yari umuhanga cyane ariko niyo cyerekezo izikipe z'ibihugu nyinshi haragenda bazi abazikiniye mu gihe twebwe abakinnyi barakwepa urabona ko bari kugenda bavamo bibananira oya birananga bibabeshyira biri kwanga serike nibyanze muri AS Kigali bamujyana mu ikipe y'igihugu Jimmy Mulisa biri kwanga muri AS Kigali bamujyana mu ikipe y'igihugu karekeza ibyanze mu makerepe bamujyana muri national kwavuye habonye kimwe ndavuga ntatsinda yigumane nkiva hanga aho tukasugira kishyuye mu irembo nyimanuka hano mu kiganiro penalty kugira ku irembo banza Fidèle umusekirite tayari barishyuye ngaho ndavuga ntari kwa cyari minota birangira kimwe kimwe none subwo ari kindi ibyo abantu yibaje ati se urasezerera yari kuzana Jimmy Mulisa ngo usezerera uri gugunu kazana uri mirabunguri kuko bombo bashyizaha bombo bashyizaha wahita mondi nsuru cyabana ni Eric wahita none subwo Eric amusebuza Jimmy Mulisa ndavuga ngo ari Kigali giye gutakaza amanota abari kuri cano tayari yagezeho kenshi bashobora baramubona Sadio Mane bageze Sadio Mane ntabwo ari wasabye umuntu nagiye ufite Kigali Sadio Mane arakirwa na Kate Bashabe nimero ari wowe wenyine wakiriwe Anfield nk'umukitsi ukomeye wenyine ajya muri shop y'abakinnyi nuko wavuye mu Rwanda Park de Prince aha amasezerano dufitanye icyayi cy'u Rwanda n'icyayi ni kaho nibyo bikoreshwa ku kibuga cya Paris Saint-Germain byonyine nuko ngo niwe mvu muhumuro ikaho ntukirirwe wibaza first half irangira abantu bajya kunywa icyayi umunyarwanda uzakandagira ntazirirwe yibaza ngo ni cye cyayi reka reka ni nkuko rero wagerayo bati uyu witwa Faustin avuye mu Rwanda mu mukire nk'umushyitsi udasanzwe Sadio Mane yarababwiye ati shop igurishirizwamo imyenda ya Liverpool yabakinnyi ariko nta nubwo ari ukugurisha ni umukinnyi uvuga uti mu mumero umwenda n'uwanjye hariya yicaramo reba ahantu yari yicaye muri VIP sada niyo waba ufite amafaranga angana iki uriya mwanya kwicara mu gihugu ese abantu babizi barabyitiranya binavugwa ko abantu bigeze kubona video Saddam sinzi niba warabibonye video y'abakinnyi ba Liverpool bari muri gym ba Sadio Mane barimo barumva indirimbo y'umunyarwanda Bruce Melody bevuga ko ari Kate Bashabe wayibahaye wakwibaza ngo bayibahaye Bruce Melody yayindi bavuga ngo unama barimo barayumva muri gym Kate Bashabe hari abakubitiye uwo bita Medi ngo yabakubise flash disk y'inyarwanda arababwira ati mwe ba Firmino mujye mubyina inyarwanda umva ko abanamenyekanisha igihugu atabaki aba nibo bahanzi dufite bagezweho aramuzanira indabo Kate Bashabe arayura ubwatsi ubwo twigirire rero kuri Rayon Sport ngira ngo nta hari igihe Sadio Mane aruruka mbere yo kwinjira muri Murera kare tugakura mu nzirizi za Bugesera toza ni batandukana se uko byamera kose ibyo abatoza tuzabigura ntabwo gahigiye kwemerera kuvuga ngo abatoza neje urapigwa mu buryo bworoshye Bugesera uyu munsi imikino 10 Sadio Mane ni wayimuha Bugesera ifite amanota 9